Imana ishimwe, ndabaramukije muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza wo kuwa gatatu, umunsi wo gushimira Imana. Ni umunsi wa 231 wa Commanding Your Day yacu. Hanyuma uyu munsi turashimira Imana. Rero Uwiteka Imana ishimwe. Uyu munsi turasoma muri Zaburi ibice 38, umurongo wa 8 tugeza ku wa 10. Twavuze ko uku kwezi twatangiye ari ukwezi ko kwinginga no guhamagara Imana. Uku kwezi rero turasoma muri Zaburi, kuko twavuze ibice 38, umurongo wa 8 kugeza ku wa 10, aravuga ngo: "Kuko ikiyunguyungu cyanjye cyuzuye umuriro, kandi nta hazima mu mubiri wanjye." Umurongo wa 9 akavuga ngo: "Ndahondobereye, ndavunitse, nanihishijwe no guhagarika umutima." Umurongo wa 10 akavuga ngo: "Mwami, ibyo nshaka byose biri imbere yawe, kuniha kwanjye ntuguhishwa." Amen, haleluya. Umurongo wa 11 wasomye aravuga ngo: "Umutima urankubita, intege zanjye zirashira, amaso yanjye nayo ubwayo afite ibihuzenge." Haleluya. Iri ni ryo sengesho tugomba gusenga, ni ukwezi ko kwinginga no guhamagara Imana. Uyu munsi wacu wa 232, cyangwa se umunsi wa kabiri wacu w'ukwezi kundi twatangiye, ni umunsi wo gushimira Imana. Bibiliya yavuze ngo: "Ndahondobereye, ndavunitse, nanihishijwe no guhagarika umutima." Hanyuma Bibiliya ikambwira ngo: "Mwami, ibyo nshaka byose biri imbere yawe." Umutima wawe ufite icyo ubwira Imana, umutima wawe ufite icyo uririra Imana, ufite icyo utakira Kirisito. Uyu mwanya Bibiliya iraguhamagara, Bibiliya irakubwiye ngo: "Humura, bwira Imana ngo Jehova ni wowe duhamagaye." Bwira Imana ngo: "Jehova, nta yindi Mana ihwanye nawe." Bwira Imana ngo: "Jehova, erega ni wowe byirato byacu." Muri kino gitondo tubyuka tujya mu bushuguri zitandukanye, tubyuka tujya mu tuzi dutandukanye. Mwami Imana igira neza, ngwino ubane natwe, ngwino uducire inzira, ngwino utwigaragarize aho Data gitare rukomeye tunaniwe, ngwino ugaragare nk'Imana. Ni we Mana duhamagaye, ni we Mana ibasha kuducira inzira muri byose. Oh haleluya! Mana we, ngwino ubane n'ubwoko bwawe. Hari abana barira, hari abana bataka, hari abana bari muri byinshi bitandukanye, bakeneye ubutabazi bwawe, bakeneye uburinzi bwawe. Nta yindi Mana bahamagara, nta wundi murengezi bahamagara uretse wowe. Orabashanda bakori bazana bashanda bakoria. Mwami Imana yanjye, akira icyubahiro. Mwami Imana yanjye, ngwino wigaragaze, ubwoko bwawe buragukeneye. Horiya bazana bashekere bozana bakoria bazana orabababababa rekozana bazekori bazana bakoria bazana. Buri wese arakwinginga wa Mana we, buri wese aringinga Data gitare gikomeye kugira neza kwawe kugaragare, buri wese aringinga imbaraga zawe kugira ngo zigaragare Data, kugira ngo uce inzira muri byose. Mwuka Wera w'Imana, karagara. Mwuka Wera w'Imana, boneka, ca inzira. Orabakori bazana bashekere bozana. Mwuka Wera, turakwihaye, kora imirimo n'ibitangaza uhereye none ukaza iteka ryose, mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye, amen. Umunsi wawe urarinzwe, Kirisito ari kumwe nawe. Ngaho senga, ngaho shima muri byose, mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye, amen.